cok inyoni yisigaye imwe ingumi imwe yonyine cyangwa urushyi rumwe giseke ndakaza kwivugira ukuri kose byarengeje kubera uribuka yuko alo yego turi gukumva uribuka yuko abazarendo bo mu mugwe wa nyatura ko bariko baratoroka ku bwinshi kirya kintu rero kirafise ikintu kivuze kuri we kuko avuga ati baratanguye guhumuka mu maso barabona ko intambara nayo bashoyemo aribo bariko barayihereramo jewe niyicariye ikinshasa rero reka mvuga akantu kajanye n'ibyo bariko bariyumvira mu mitima kugira ngo bangumize ko umutima wadahava bavuga bati wa muntu niwe yadushoye kuri songoye none ariko ari korera ibyiwe barahuba hari hasi ruri hejuru barahunywa ye barahunywa umuti urangura abasharirira ubashaririye bati ya ndege igaruke nta kibazo mu minembwe nitwe tugiye gufungura afro ebyiri reka twe kwiteza aba bantu bombi ntitwabakira ariko bitewe n'iki nuko babubanywishije nka wa mukobwa nuko cyakiraga icyawunyoye na ibihe byiza nshuti mukunzi wa Bwiza TV na Bwiza.com ndakuramukije kandi nguhaye ikaze mu kiganiro cy'umunsi tariki ya 20 z'ukwezi kwa 10/2023 nguhaye ikaze mu kiganiro cy'amakuru agezweho aho tuza kugenda tugaruka ku ngingo zitandukanye ariko cyane tugiye kureba update uko bihagaze uyu munsi tuze no kureba ku ijambo Kisekedi yavuze ndetse n'irya Patrick Muyaya aho ubona ko imvugo itakiri ya yindi cyangwa se ishobora kuba ihije byinshi turaza kureba havuga ati ati rwose yemera ko yakubiswe yemera ko Ventura yabakozemo agasa nk'uwemera ko aho bashobora kuganira ariko nabwo bisa nk'abiteruye ariko asaba abasirikare kumufasha ni nako kandi Patrick Muyaya yavuze ati abaturage ba Kongo n'ubonye n'ibifuza intambara ariko twe ntituyifuza ngaya makuru yo tugiye kugarukaho aho turagenda tugaruka ku zindi nyingo nyinshi zitandukanye ntuze gucikwa ndabandi kumwe na mugenzi wanjye Mr. Rabin ndetse na Bosco dutangira kino kiganiro kandi rikubwire ngo umwanya no wawe kugira ngo utere inkunga Bwiza TV na Bwiza.com nukuvuga ngo kugira ngo tubone amakuru nuko nawe wabigira mu ruhare kugira ngo kandi turusheho gukora cyane nuko wabigira mu ruhare hari abantu benshi bakunze gusaba ko Bwiza TV na Bwiza.com byajya byandika inkuru mu Gifaransa, mu Giswahili, mu Cyongereza. Izo ndimi turazigira n'ubundi twandika mu Gifaransa, Icyongereza n'Igiswahili. Abandi bakasaba ko ibiganiro dukora bishobora kujya bijya muri izo ndimi. Ni umwanya wawe rero ikindi kugira ngo ibyo byose bishoboke nuko abaho uburyo bwo kwagura ibikoresho, kwagura amastudio. Ni umwanya wawe kugira ngo utere inkunga Bwiza TV ijye guhera amakuru ku gihe, iguha amakuru uko uyifuza, haba mu amakuru menshi haba uburyo bundi bwagutse mu zindi ndimi ndetse no kugera ahandi tutajya tugera. Ni umwanya wawe rero ushobora kudutera inkunga unyuze kuri nimero iri hasi igenda hasi kuri izo nimero niho ushobora gutera inkunga kandi inkunga ufite iyo yose irakenewe yaba ari inkunga y'ibikoresho yaba ari inkunga y'amafaranga yaba ari inkunga y'ibitekerezo inkunga iyo ari ufite yose irakenewe ngizo nimero zacu aho zitambuka ushobora kudufasha kuva ku giceri cy'ijana mu bantu 10,000 cyangwa se 20,000 mushobora kureba ikiganiro niyo mwavuga muti dutanze igiceri cy'ijana ku munsi cyangwa igiceri cy'icumi uko waba ufite kose n'uruhare rwawe kugira ngo itangazamakuru ribeho nuko rifashwa na audience kandi na audience kugira ngo ikomere igire ibyimenya ibashe kuko kugira amakuru niko kugira ubuzima kugira amakuru niko kugira icyerekezo kugira ngo audience cyangwa kugira ngo badukurikire babone amakuru nuko natwe ari inshingano kugira ngo mubashe kubaho. So reka mbashimire rero dutangira dusuhuza abadukunda n'abadukurikira. Ari nako kandi ngiye gutangira nsuhuza bamwe mu bakunzi bacu bagiye baduha comment. Ndasuhuza Innocent muri Amerika, ndasuhuza Afrika Bakar, Marigoret, ndasuhuza Ramazan hari mu Faransa, yaramaze iminsi ariko ndatekereza ko yakize. Ndasuhuza kandi Imabirisi muri New York, ndasuhuza Emir King nawe ari muri New York, ngasuhuza Mutijima, ngasuza Marite, ngasuza Moses rwose ubahwe aho uri umwe mu bakunzi babwiza cyane
batajya basiba amakuru ya bwiza ndasuza kandi Habyarimana Francois ndasuza Terence Kwizera Fratine Kibogora mwese mwumve ko muri abantu bacu nkasuza kandi Chris Jane nkasuza Chiza Paterne nkasuza Teresa Maria nkasuhuza Chris Jane ati ndabasuhuje nishimiye n'umwunganizi Labine Innocenti Kumana ati sari bwiza TV Labine azigusesengura pe ariko niba ari I Burundi imbonera kuzo zishobora kumugira nabi hanyuma tumwibaze Elijah ati good evening guys hanyuma Darius Rutati ariko rwose bwiza TV murabambere urakoze cyane uwa Mahoro Spirie agashyira gatima sengereto nk'ibisanzwe gatima ndabakunda ndabakunze cyane muranshimishije cyane mukomere uyu munsi kiganiro ntitwashaka ko gihera uwo ni Celeste Nduwayo hanyuma Innocenti Kumana ina ati sagamba ati intambara ya Kongo yarwanye urwo n'u Rwanda ho rwagarukiye barahazi hanyuma Mimi Toyota nawe turakuramugije witwa Nord hatunga imana nawe komera Eric Kayibanda Kamagaje Beatrice kandi kansuze Gasilabo nsuze Boni Mutsinda Shaka aho uri nawe rwose wubahwe urumwe mu bantu wo kwigirwaho abantu ba bintangarugero mu itangazamakuru rumwe mu bantu navuga ko nawe watanze umusanzu mu kazi k'itangazamakuru inako kandi dusuhuza Mugwaneza dusuhuze Celeste Gashugi dusuhuze Kayo ya Jean Claude Mugwaneza Innocent Celeste Ndayikengurutse Kayo ya Jean nayuza ndabona azavuga Terence Kwizera ndabona nawe yanditse Joel Biseruka rwose na ushimwe ntakirutima Isiaka sinzi ku izina ryo ko ryanditswe abo na bakunzi ba Bwiza TV ndi kugenda ndamutsa bose bubahwe rwose bubahwe kuko nabantu bingenzi badahari ntiduhari kandi bahari turahari batamaze ntitumaze niko dukunze kuvugwa ariko tujya tunafata gatandatu tukayigira icyenda naryo rikaba gatandatu mu rwego rwo kugira ngo turebe niki gikwiye kujya imbere hanyuma karangwa Epiphany kuri 40 ati mbabwire Denis na Fred uziko abagome batishira ariko bibuke ko David yanesheje Goliath buriya rero ntabwo bazanesha Juventus nubwo ari bake abantu benshi rero usanga benshi baza hano bashyikira Juventus abafaridese bakeshi abashyikira n'abaza bashyikira faridese cyangwa se leta ya Congo akenshi usanga ari n'abakeya bo baza bagira gute batukana rimwe na rimwe ntibaza na fact ariko namwe mushima mujye muzana fact zishobora gushyikira ibitekerezo byanyu Fratine Kibogo ati ndabasuhuje hanyuma Bwenge hanyuma Kamagaje Beatrice agaruka Mutuwa Fabien Mugwaneza Innocent Vedaste Rangwa Justice Baziga na Rwanda Thousand Hills ati karibu sana bavugizi ba uyu ngwa Rwanda Thousand Hills bavugizi ba M23 tubateze yombi wowe suvugira ndi uvugira ndi ko ntarakubona utanga igitekerezo ngo uzuvuge uti ngiye mbibona gutya uko abantu bavuze gutya ngiye mbibona gutya ahubwo uraza ushinja abantu ibyo utanazi ubundi se abavugizi urabahemba bavugizi ubabaraheye niba waha umwanya wo gutanga igitekerezo ntuze ngo ugitange uhubaye wande jese se bazika ati kabashera abaturage ngo barashaka intambara ikinyoma gusa uyu ngwi wari maravuga ko ubuyobozi bwa Kongo bwabeshya abaturage ngo bashaka intambara hanyuma Ezekiel mugenzi hanyuma Kwizihuge Alex Gasilabo Innocent Mani Taxi Saba Janvier Sef Kungaruye ndiho kubgayo Rashidi Emi Proceed ndungutse Damien kasuze kandi umusaza Damien Nkaka rwose nawe ubahe ahuri ukomeze ukurikira ibiganiro bya Bwiza TV nsuze Agaba nsuze Serge Nshimirimana Mugwaneza Innocent Bino Nyoso uyu niko yitwa uyu ngwe arimo aravuga ngo barakina kuri YouTube wowe udakina waje kwandika ushaka iki
nkawe ubu ngubu rwose umuntu yakubroka utaha ntabwo uzongera kubona icano mujye mwugera no kubaha hanyuma undi yitwa Ragaga n'undi yitwa Sobanukirwa hakazana Eric Kayibanda mwese mwese rero ndabashimiye kubwo gukurikira Bwiza TV kandi natwe kubasuhuza kubaha agaciro tukabereka ko uko mudutekereza ko natwe tubatekereza ni ingenzi aha rero nkaba ngiye gutumira B&M nk'ibisanzwe aze nawe dukurane mu kiganiro ko ntago ngikoramo ngenyine nako ntumira kandi Rabin aba bose turakorana muri iki kiganiro aho tugiye kureba ku ngingo zitandukanye ingingo zitandukanye tugiye kurebaho aho tugiye kureba ku ngingo zitandukanye nakomeza gusuhuza kandi abatwandikiye Kampire Louise witwa Kigali Rwanda witwa Life Inspireman hanyuma Kanamugire Renzaho Ferdinand Masabo Kakwaya Mark hanyuma Singleto Jojo ndiho kubwayo akaza Micombero Transfer akaza Yes Bosco Waramutse Kijwi ridasohoka byagenze bite Kiwewe se mwahore kiwewe mwahore he Nakwakire muri iki kiganiro kiganiro tuzakureba byifashe bita ariko cyane cyane tukareba ku ijambo rya Kisekedi ubwo yahuraga n'abajenerali tukaza kuruhuza n'irya Muyaya aha Kisekedi nawe ubwe yemeye ko rwose abakurikiye imvugo ye yemeye ko yatsinzwe mu ntambara imaze iminsi iba ibi rero bigashimanya iyo tumaze iminsi tubabwira bamwe bakadutuka ngo twirirwa turirimba intambara abandi bati ngo murabeshya ngo turafana ubwo nuvuga ngo Gisekedi atubereye iki atubereye umugabo yabyivugiye yaje gutanga ubuhamya bw'ibyo twavugaga abaza kudutuka rwose ubwo biyumviye ndakwakiriye muri iki kiganiro rwose yego buriya jyewe nk'umuntu uvugana n'impande zombi jyewe iyo uvuganye n'aba M23 bavuga ko batakubita bavuga ko ntacyo bamukozeho aravuga bati aze kukwendereza ahita agenda tutaramuzanira abatubuzi kuko buriya bamukubise kuriya ingabo za nzenza zitarahagera urazizi uko zishwa nizo zitirira Salama zari mu nzira ziye zazumva ngo arashize yarapfubye wumva yarapfubye mbese waba ahantu asubireyo hanyuma Bosco ndakwakiriye na Rabin yaje Rabin ndakwakiriye Rabin yego turakwakiriye warasaraye Rabin yarasaraye Rabin ntagakiriye warasaraye ugarutse warasaraye iyo umuntu icyari indi yabona yuko kiriko kirateba ararira hanyuma agasarara amarira y'ibyishimo oya icyatebye ngo ubone ntago cyaje nyine singandaye igisirikare kapureto nabi wacu nabavuka nyacyo yego hanyuma Rabin
Ego. Imusi tujye kuganira ku ijambo rya Kisekedi. Yavuze bwo ejo bundi yakiraga abajenerali. Yabakiraga ikishasa. Tuze no kureba kandi ku yindi nkuru ivuga ko hari umugabo w'umufardc. Iki kibazo ndaza kukibaza Bosco wo mu ngabo za FARDC ariko akaba no mu ngabo za EAC kuko ni umugabo wungirije mu ngabo za EAC aho avuga ati nyamara yabwiraga abantu bigaragambyaga ejo ati yo izi ngabo za EAC zitaba umujyi wa Goma yumva ntitoreje kuwufata Bosco araza kukinsubiza ariko wowe noneho tujye ku ijambo rya Perezida Tshisekedi ijambo rya Perezida Tshisekedi waryakiriye ute waryumvisha ute nk'umusesenguzi Tshisekedi n'umuntu afise ururimi a double tranche Romva hamwe arerekana yuko intambara atazoyirwana ngo ayishobore akabwira abanyagi uko bakwiye kwitegurira mu mitima kugira ngo bemere ibiganiro ahandi nagahindura akavuga ko ubusiyo yiwe ari kugwana yego mu bisanzwe n'umuntu ageuka ariko nubwo atatora bivanye n'ingene amatora ariko aragenda acyazare iyo komporte makora niyo bijyanye n'ingene amatora ariko aragenda kubera uribuka yuko alo yego turi gukumva uribuka yuko abazarendo bo mu mugwi wa Nyatura ko bariko baratoroka ku bwinshi kirya kintu rero kirafise ikintu kivuze kuri we kuko avuga ati baratanguye guhumuka mu maso barabona ko intambara nayo bashoyemwe aribo bariko barayihereramwo jewe niyicariye ikinshasa rero reka mvuga akantu kajanye n'ibyo bariko bariyumvira mu mitima kugira ngo bangumize ku mutima badahava bavuga bati wa muntu niwe yadushoye kuri songoye none ariko ari korera ibyiwe Njo kishagitu mavuga rero no munsi intambara ishoboye jo ntayashoboye ikindi naje kimutuma avuga kujya baramuhahamuye mu bwiza kuko ni mu ntambara nke niya ikirene n'uburusiya ni hake hashobora gupfa abantu bangana kujya ku munsi rero kajya kantu karamuhabuye arabona ati bwa bundi niko ni gana abantu badasanzwe kandi ejo bashobora kundusha ububasha ukraine n'uburusiya nta ntambara ya ukraine n'uburusiya irica abasirikare 2,765 ntabwo birabaho ubwo se wibwirwa n'iki ko hapfuye 2,765 baguye muri ya ntambara yo mu bwiza abantu kandi benshi bituma Tshisekedi ahahamuka nayo ibyo kuvuga ko ari 2,700 kweri ntacyo nubivuga kuko iyo mibare urumva yemegwa bivanye n'ababaharuye ariko ikiriho abantu baratakaje haba ku rwego rwa Nyatura haba ku rwego rw'igiserikare cy'u Burundi haba kuri FARDC nka ibu urazi ko abariyo bose babyivuga ati ibu yoyo barayifuse bazosubira kuyiforoma gushasha ni ukuvuga iyo bavuze ko ibatariyane bayifuse usha wumva yuko hapfuye abantu batagira igitigiri benshi ese wowe amakuru wamenye Rabini i Burundi ho ko bivuga ko ngo hapfuye abasirikare benshi amakuru ava i Burundi wanyu ari naho uri mu Ruyigi wenda nturi Bujumbura ho abantu baravuga iki byifashe gute umwuko ari kuri ku mpfu zivugwa ku basirikare b'u Burundi bashobora kuba baraguye muri intambara burya abarundi twebwe turi imigwi ibiri hari umugwi utanamenya nuko hari abaguye ikongo kuko ibimenyeshamakuru byovuze amakuru nk'ayo byose urazi ko byahagaritswe ibindi bigafutwa abandi nabo ntibaza kuri interineti ngo babone ibiba bigorewe no kurara baronka ubuzima bw'ibyo barara bariye uwo ni umugwi kandi munini yego umugwi ugira kabiri nawo umenya ibyo bintu ntacyo babivuga ko baratinya wibuke mbere n'ikimenyamenya ndaguhe n'akarorero wibuke ko Skovia ya telefonye umuvugizi wa guverinema akamubwira ati aho nakwishyuye byaheze ntarindi jambo ngereka ko nimba umuvugizi rero yo wa leta yovuga ati nakwishyuye aho ntakindi ngereka ko mbega umunyagihugu mutoyi wewe yabimenye yovuga iki
nagira ati ndabivuga bincha gatwe data pu reka simvuga niyo uvuga ngo yaba yaba imiryango yaba abandi bose bafumba babaye kimya banihiririyo bibiriya ni kuvuga ngo banihiririyo barimo baraririyo ngiyo ya onono matse kuja kubaza uwawe yaguye bakagubwira ati yagiye mu kiroheri kandi uzi neza ko yapfuye wumva wose ubira kuja kubaza iki bababwira ko bagiye mu kiroheri eh bakubwira ati yagiye mu kiroheri kandi ukabandanya umutubaza nawe wewe turakubaza iyo wamurungitse ukacugira kurira rero nuko bagukurikira mwumva abarundi bari mu gahinda buri nubwo ubona umengo haragacerere bari mu gahinda kuko nta muntu akigira icarekara mu burenganzira bwiwe kubera ya manifestation ya Demir Kenza yahabuye abantu ubu nta n'umuntu yuvuga ngo ariko aragira kurekara murumva rero baca bemeza icyo babaye bandi yo bwana ya iyo bwana ukarira naho uri ukarira uja mu nzi wawe ukarira ugahora kihanagwa none ibintu uririrembe wowe uririye ari we none rabine urabona kuba harapfuye abasirikare ba FRDC ba basirikare mu ngabo z'ubundi byo rwose hari nabagiye bagaragaza bagaragaza amafoto ndetse hari biziga by'abasirikare b'Urundi bagaragaye biranavuga ko hari nabafashwe mpiri nta wuzi nyabazagaragazwa cyangwa se bashobora kujyanwa ahandi cyangwa bagashyizwa igihugu cyabo nta kanunu ko kuba wenda no mu Burundi baramenye ko hari abasirikare babo batawe muri yombi cyangwa gusa ibizwi n'abapfuye gusa ibyo bimenywa n'abategetsi babarungitse nta muntu asanzwe abimenya ababimenya n'abari mu magurupe y'abasirikare bahanahana makuru nabo barabimenya ntacyo babivugaho kubimenya ko barabinzi bamwe icyo nese kinyegezwa ariko kandi nakubwiye nta urekarama kika urabimenya ugahora ukamenya uti naka yarafashe ugahora ubwiriwe ubuntu ukabwira abimuhira uti naka ntimuze mu murindire yarafashwe matekwa cyangwa yarapfuye abafise ububasha baragenda gutora ibiziga byabo muri dese ya pasive hajya kuri aeroport bakabihamba n'iteka abatabishoboye nabo ucuri unihiririyo ni bimwe nakubwira unihiririye ugahora Bosco naje wawe noneho nawe use nkugaruka kwavuga ku ijambo rya Kisekedi Kisekedi ariko Rabine ari wenda nkikugumyeho ese Rabine kuba Kisekedi ubwe yarabyivugiye mu nama nkuru navuga ari nama nkuru y'abasirikare ibi biratanga icyizere ko haba hagiye kuba imishyikirano cyangwa hagiye kuba ibiganiro cyangwa n'ibya bindi hanyuma Bosco nawe uhita ukomerezaho ibi no guhuma amaso amakungu kugira ngo okay yego wakongera ngo nuguma amaso amakungu Jesse nganira na M Ventura n'umugwi w'iterabwoba atugwanda nago sindaruka tuganira kuko gwaraduteye uruva rero kandi yarare bivugiye n'imbere ya nasiyo zini sinzi icyo bamuhorondera ko izo pamuko gushika bemeye ibiganiro nariko ndakubwira nti Kisekedi nta biganiro yatuye yemera kubera nibyo byo kwemera nuko yabonye ijya migo ya zanya turiri ku ratoroka imiti ntambara si yacu ntituyishoboye ati nitwe turuka turera cyaja acamera nk'umuyaga kagenda y'abanyagihugu nandi tukuvuga ngo ibiganiro yadukunda urandi ko yamavuga ati tuvuganira n'u Rwanda ukamenya ngo u Rwanda niko rwamuteye akavuga ati tuzinganira n'abaterorista akabivugira imbere ya nasiyo zini mugabo mu gihe igihe yoganira n'igihe M23 yo munsi gitutu akaba nayo uko abanyagihugu bagiye kumutera amabuye kukwanka ibiganiro azoganira cyanke mu gihe yobona yuko amatora ayatsinzwe mugabo kugira ngo bishoboka ari uko yinjira mu biganiro ayoganira Hanyuma Bosco ni wowe ukurikiyeho bunganira Rabine uranyumva yego ndakumva very good enze ko ni mutinje I'm sorry niba nabakoreye urusaku ya yo rero icyo navuga kuri ibyo biganiro gisekedi
avuga ibiganiro deja ntarubwo yabimenshoninze ariko yaravuze ngo ni ibyo byonyine byaranyuze intambara ariko aba nkaho ari kubivuga n'ubundi akururana umubabara atarabyumva neza no kuvuga ko jyewe nk'umuntu ureba navuga ngo hasigaye byibura paf nk'imwe just one paf hasigaye rimwe gusa paf imwe yonyine bikagenda bite akaza kwivugira ukuri akivugira ukuri kose akavuga ati burya narabeshyaga nakoze ibishoboka byose nzi ko ndi burimbura aba bantu biranze mureke tuvugane kubaka igihugu kimwe kuko nawe yamaze kubona ko imbaraga zonyine ahubwo Kongo ifite izifite muri aba ngaba yifuje kurimbura iyo pasi uvuga ni iyi yubuze ngo asigaye paf imwe paf imwe ni ukuvuga ngo ku imwe n'abantu bakinnye w'umukino w'iteramakofi barumva ku icyari cyo ariko wenda batabyumva urabona iyo uri kurwana n'umuntu hari ukuntu umukubita igipfunsi iyo bayita ku iyo niyo isigaye imwe ingumi imwe yonyine cyangwa urushyi rumwe gisekenda akaza akivugira ukuri kose byarengeye agenda agacabiranya agira atagira ate akaba ari ubishyira mukuru akavuga ati rwose ibi ntibishoboka ibingibi n'ibi reka tujye kuganira wenda ntazavuga ati ibi n'ibi narababeshyaga kuko ibyo yagiye abeshya ni byinshi muri iyi ntambara ariko azivugira ati tugende tuganire tutazi neza niba imvuye tubona ari icyo gihe izaba ikibyumva ntabwo tubizi neza kuko umuntu akwingingira kurya warangiza kubyanga akaba yabihubishaka cyangwa akabimena kuko ibyo kurya birononekana ntituvuge yuko mventura intention yayijyanye kurwana mventura ikiri CNDP 2004 mventura ikiri igitangira 2012 isaba gushyira amasezerano mu bikorwa yagiranye na leta mventura iza ejo bundi isaba gushyira amasezerano bagiranye na leta mu bikorwa ubundi ikintu benda kuvugana ni iki shyira mu bikorwa ibyo twavuganye nicyo ubundi mventura yakabaye na n'ubu ngubu bivuga shyira mu bikorwa ibyo twavuganye ibiganiro ubundi se baravugana icyo batavuganye ni iki so ashobora kuzagira igihe nawe rero avuga ati nkeneye ibiganiro mventura ikamubwira ati ibiganiro ariko twaravuganye ibyo wananiwe gushyira mu bikorwa ibyo twavuganye birashoboka nabyo ubwo ibyo urabishingira ku byo yatangaje mu nama yagiranye n'aba generali iriya nama yagiranye n'aba bajenerali ejo bundi ibyo yavuze ni ugutegura imitwe yabo yabwiye ko atateze kuvugana na mventura ni ugutegura ubwonko bwabo bwe bwitegura ko nta kidashoboka yego kuvuga ngo tuzavugana ni ugutegura ko nta kidashoboka kuko yavuga ko atazavugana ejo bundi azavuga ngo u Rwanda ntirwemera ngo bazajya ku meza y'ibiganiro urumva aremera ameza y'ibiganiro ariko nta mentioning ngo bakwiye kuvugana mu by'ukuri ni ugutegura mu mitwe yabo yari yarishe mu mitwe arimo arabategura mu mitwe ejo bazavugira ati rero mureke tuvugane na mventura bazabe bariteguye ko kuvugana ntabwo ari ukuvugana na runaka kuvugana ni ukuvugana rero arimo arabategura mu mitwe we ku giti cye yamaze kubona ko aho aviriye kwirukanka isi yose akusanyije ibikoresho byose wazarenda abereka ko nta kidashoboka afite ibikoresho bishoboka byose byo kurimbura kuko nabo burya bavugaga ati turarimbura icyitwa umututsi muri Kongo nk'uko Mugesera yavugaga ati turashorera umututsi mpaka turamucisha muri Nyabarongo mpaka muri Ethiopia burya iyo Kongo iza kubaho uruzi na rwo ruca mu Rwanda baba baravuze ati turabacisha muri uru ruzi mpaka mu Rwanda rero nyuma y'ibikoresho byose yari amaze kurundanya abonye ko nta gishoboka ati kuvugana twavugana ariko twavugana n'u Rwanda
ibyo ngibyo rero no kubanza gutegura mu mutwe wabo yari yarishe mu mutwe yarababwiye ko nta ko atateze kuvugana nta mishyikirano ntaki igisubizo cy'imbunda n'imbunda yaraziguze yaguze ibikoresho yemwe noneho ngira ngo bagiye gushyira ku munzani iyo yabigura ntajye kurwana baba bavuga ko igisirikare cyari cyo cya mbere muri Afurika ariko ngo yemuve ntiturabimwira nabigerereye kuko ejo byavuga ko ngo ishobora kuba yarahanuwe na drone niba ari ukukabiriza niba ari uko kwabumva ko nayo mu bitowe narabafana bayo cyangwa zo ko ari ibyo ariko biranashoboka ntabwo ari ugufana mv turase drone igisekedi yaguze ize izitanurwa ni izihe hari drone itanurwa se mv turanga ifite abasore barenze cyane ngo ku ikoranabuhanga gukora ku kadege ngo gahita kimanura niho gukozaho gusa niko indege itwarwa na kodi ibyo si ibintu bisaba kujya kwicara mu ishuri gusa no gushaka nawe ni uvuga ngo nanti virusi kuri antivirusi cyangwa kode kuri antikode none erega ikintu tujya tuvuga bajye bihangana bacyumve neza abatutsi bishe 94 ntabwo ari bo b'uyu munsi aho bishe 94 mu Rwanda ntabwo ari by'uyu munsi aho isi bayijagajaza iterambere rigeze kure kandi nabo baririmo ese nta batutsi ba muri Amerika aho ibyo byose by'ubuvumbuzi bitangirira nta batutsi se baba mu Bushinwa aho bagura izo drone yego yari isi nabo barayikwiriye hose wasubiramo ngo kuba bagusha drone abantu bawe ujye ubandikira bakubwire ko uri mu kiganiro baranzengereza rwose bajye bihangana bamenye ko dukeneye gukora n'ikiganiro kikagira navugaga n'abatutsi nabo baragenze ku isi yose barahari iryo koranabuhanga nabo bararimenye kandi ntabwo ese ubu bavuge ngo iyo bavuze ngo tugiye gutsemba umututsi interahamwe z'abanyarwanda nizo zaririmbaga ngo nsezere ku batutsi none se bo iyo babiririmba bagira ngo umututsi aho ari kugubwa neza n'uwaba ataramuka muri Congo yajya guprospetinga guhanura iyo drone ariko ntibashike kuko amaze kumusanisha n'ikiri kuberayo yego so n'uwaba afite ubwenegihugu bwa hehe yabushanyagura akagenda akavuga ati ngende mpfa ariko ndi kugerageza guhagarika rero iterambere tekinoloji nayo iri muri iyo ntambara uko abigura niko hazamo n'abashoboye kubigarura kubifata amateka kubifata miri kubiyotsa kubishiriza kubirasa byose barimo ndakubwiza ukuri ko hari abana bajya bava muri Amerika bamaze gukora bamaze bari bazi ko bagiye kujoyininga marine yabo yarangiza akavuga ati ndatashye ni umunyamerika ariko yakumva itangazo bari gutambutsa bati turimbure nawe akavuga ati none se marine ba Amerika hari icyo batiga biga byose bane bise hari uwo wabonye yapasinze ikintu cya mbere yaramuze ati nubwo mpasinze hano iwacu barimo baraharimbura w'umunyamurenge umwana nakunze cyane yari yapasinze ku ranka yasubiye tena nkivuga ariko kuri abo banyamurenge reka hari ikiganiro numvise cy'umunyamurenge uba muri Nairobi kikabamo umusaza nakunze ntabwo ndi kwibuka amazina ye nubwo yavuze ariko namukunze bamubajije ngo mbese kuki ngo abanyamurenge bajya gutabara muri Noru Kivu kandi ngo niwabo hariyo intambara none se ubundi umuntu wikunze cyane iyo wikunze cyane Imana irakwanga irakureka kuko ugaragaje ko wishoboye twasomye Bibiliya rero nkatwa abakirisitu cyane baravuga ngo kunda mugenzi wawe nk'uko wikunda none Imana nayo ibona aho intera igukunda aba
abasore b'abanyamurenge cyangwa se ngo abanyamutsitsi ntabwo bavuga ngo abandi ba norokivi kuko norokivi tuwe n'abatutsi batari abanyamasisi bonyine harimo n'abanyarucuro rucuro burya nayo ni teritwari ukwayo n'amasisi ni teritwari ukwayo abo bose ntabwo wababwira ngo jya mu minembwe twebwe iyo tugiye kubwira abantu ngo batabare tuvuga ko ujya hashoboka aho uri bushobore kugera yego ukora icyo ushoboye tabara uko ushoboye witabara runaka tabara uko ushoboye igikuru ni ukutabara rero mbizaniyemo kubera nahindutse kuri uwo musore w'umunyamurenge wari wapasinze kubera urumbajije uti bavuga ko bahanuye amadrone nta kitazahanuka mbwije ukuri ko ikintu gisigaye gisekendi ku giti cye ibyo arimo gukora arabizi bariya ba generali yarundanyije uriya munsi ikizava mu cyari gutegura kizatuma gisekendi azayahinduye imvugo kandi turi kumwe tuzayumva twembi hanyuma wenda dukomeje ariko nkubwire ko hari umuntu rwose wambwiye ko ngo mu kirori rwe bishobora kuba bitameze neza nuko tutarabona amakuru ubundi iyo byabaye kuba kuri Mventura ubundi bwo abantu bo ku ruhande rwa FRDC ndetse na leta ba positing ariko ngo bishoboke ko umusozi wa kirori rwa abari bahuriyeho bawirukangaho ndibumbibaza hanyuma mu gihe uri kubireba njye kwa Rabin Mr. Rabin sambwe ejo ku munsi w'ejo umugabo w'ingabo wungirije wa EAC ni umu FRDC yagiye mu myigaragambyo y'aba bitwa Bazarendo Bigoma aho bari bari ubutumwa arabwira ati ariko nubwo mwigira gutyo mwigaragambya ingabo za EAC zigende mwibuke ko guhaye linki kugira ngo bigufashe mwibuke ko ariyo zatumye uyu mujyi wagomba kudafatwa ati kuko Mventura yari igiye gufata uyu mujyi ati none murimo murigaragambya ngo izi ngabo zigende nkuko wabwira ati sha zarabakije none mutangiye kuzihemba ngo zigende ati noneho muramwikwegeye imvugo y'uyu mugabo ukurikije n'ibyo twavuga atahazaza ingabo za EAC tubireba tukareba tuti ntacyo zirakora iki urabibona gute iyi mvugo ya icya mbere cyo yababwiye ati nubwo muri ko murigaragambya mwirukana EAC ati uyu mujyi wa Goma ntubu uri ukumeze yavuze ngo uba warafashwe yavuze ngo ntubu uri ukumeze iyo ataba ingabo za EAC iyo rero ni imvugo ya gisirikare icishije mu migani mugabo ni nk'aho yashatse kubabwira ati Goma iba yarafashwe kera ntimuba muri ko mwigira utwo mwigira mwarirukanse mwaragiye mwaragiye kandi no nkongera nkanaga aruka kwigaragambya jewe ndabaharetso uranze igituma erega aho Mventura ifise hari umutekano gusumba muri Goma kuko muri Goma barabyuka mu gitondo bakabaga umuntu baravyuka mu gitondo bakiba umuntu bakuziga ku idorari bakaba bazitwaye baravyuka mu gitondo polisi ugasanga iri mu ibara n'ibintu by'urudubi mu bisanzwe iyo aba Mventura rero iri hajya amahoro baba bayafise jewe abanyagihugu nshobora kwiyumvira ngira ngo data biyumviye bati yo Mventura wijiza kuko wibuke ko hari abanyagihugu bigeze kubivuga cya gihe harashwe abanyagihugu bari ko barigaragambya b'Abazarendo bagomba kwirukana Monisa hari abanyagihugu bavuze ati none iyo Mventura ntiyoziza atereka tubuze Mventura tubuze n'igisirikare cya leta kuko bose ntawudukudukiza dufise rero mu busanzwe ujya mu gaba w'ingabo yababwiye kujya wewe warabizi kuko kuri Shando Mataye arahari arabona ibiba abanyagihugu ntibabibona arabona yuko Goma iba yaraguye mu minwe mwibuke ko nigeze kubabwira nti kubona EAC iri hajya si ku neza ya Mventura ni ku neza ya FRDC na leta yayo hajya naho biriza ayukwarika iyo atabaye EAC yaje kubacungura Goma iba yarafashwe cyangwa na Bukavu hejuru cyangwa mbere n'ibindi bice byose ko baba barirutse n'ubu rero kuko baronse umwanya wo kwitegura amanyamara barenze bakajya kuvuga ngo EAC nitahe ku ruhande rwa Mventura yogomba igataha nitahe hanyuma icyo bazobona bazakibona
bazogifatisha amaboko abiri bazocungurwa nkuko babisaba gako muri hari naho basaba gucungurwa bazacungurwa kandi uyu umugabo w'ingabo wungirije wa Yasari ni umu FRDC urumva ko afite amakuru abona ko bari bageramiwe urumva ibyo bintu bishoboka gukora bine none kwabona ko komisi yose bagiye mu rugamba biruka ega arazi yuko M23 wa batari kuyibuza kwinjira muri Goma ngo bishoboke rero hajya ni nkuko yababwiye ati mwabantu mwe nimba mushaka ko FRDC haguma nimwemereye yasihagume nimba mutadushaka naho nimwigaragambye yasitahe M23 anayitahe Goma ni nkuko yashatse kubabwira uko kubera ababwiye ijambo rihinyitse ririmwo ubwenge bwinshi Ati rega urebye uburyo baba bafite uburakari uburyo baba bashyushye umutwe nta muntu wapfa kubajya imbere ngapfe kongomani ubona ko ibintu byose bajya mu muhanda nkeka ko imvugo yakoresheje imvugo yo kubakebura abumva bakumva n'ubundi babyumvise hajya ntihabuze babiri cyangwa batatu babyumvise bakavuga batebaga ibyica tubwiye ni ukuri kuko M23 wa abariko barayirwanya ni FRDC none FRDC imaze kuba ari yivuga aya majyambo ni uko yamaze kuyitinya burundu twebwe rero joye yasedigataha M23 izodutahamo nta gisivya mwigaragambye muzi yuko ni nkaho muri ko muvuga muti karibu M23 wa hanyuma biyandiye musizi bari kunyumva tanu kwa tanu tanu kwa tanu amakuru wenda utaratubwira icyo wayabonye ariko baransubiza bose ntabwo barasubiza informa yanjye yambwiye ko ari uko bimeze ntumuhagenda aza kubikora wenda mu biganiro biri bugende biza ariko turebe kuri iyi nkuru twavugaga ya njye na Rabine aravuga ati nyamara ibyo bigira gutya nawe arasa nk'uvuga ku by'umusirikare wavuze ko iyo izi ngabo za yasita haba igomba itari kubimeze kwimeze uyu munsi wa none yabibwiraga aba bitwa ngo bazarendo bavuga ati ingabo za yasi zigende nawe urabyumva kimwe na Rabine none se utabyumva kimwe nawe waba warasaze none se ubundi bwo aho bakitinze ingabo za yasi bakoze iki ntitubona amarira n'imva birirwa bacukura icyo bakora ariko bazi gutukana icyo cyo baragishoboye baratukana ukagira ngo nta n'umwe muri bo warezwe kuko iyo baza kuba hari ubushobozi bafite bwahagarika M23 nange mva mu rwenya ariko iyo baza kugira ubushobozi bwahagarika M23 baba bayihagaritse muri iki gihe bafatanyije na EAC yavuye mu Burundi ikabahereza ahantu M23 yayisize ariko hari nyira akora ikirungo Bosco uzebe ikanze nguhe ifoto urebe imira akora imyitozo ikarishye ku buryo rwose bishobora kuza ibindi ku buryo bashobora kuzakura intare za sarambwe hari haziritse wasanga intare nazo zitazoroherwa zizahura n'akaga erega ntagiye bigeze bazana boroshye none se ibi ngibi bari gukora se wenda bari gukomeza igihaha ibi nanjye basengera ngo babigereho uvuga ngo imana bakomereze igihaha bashobore kwiruka bajya kure kuko nabo dukeneye ko babaho nta muntu ukeneye ko bariya abagabo bapfa rwose nanjye nuko ndabasengera nkavuga ngo imana komeza igihaha kandi ubongerere bitenze so ibi rero bari gukora ubona ni ugukomeza igihaha barategura uburyo ki bazajya birukamo yego ntabwo ibingibi ntacyo ibi ntacyo yarengera imwe ku rugamba tugarutse kuri kuko mpamya ko M23 yize ibingibi kurusha uko bo bari kubitangira niba aribwo bari kubitangira M23 yarabirangije tugarutse kuri iyi nkuru y'uyu mugabo wungirije umusirikare wungirije muri FRDC ahavuga ati ibintu nyamara byari budogere twari guho twari niwe munyakongo numvishe uvugisha ukuri sinzi niba batari bunamwirukana aho yavugishije ukuri yavuze reality ntabwo yasiri hariya mu nyungu za 2023 yasiri hariya mu nyungu za leta ya Kinshasa
kubera ko nubwo wenda abanyakenya bakomeje gucungana na mandate bafite ariko byabujije Ventura nawe gufata iyo cyagombaga gufata burya ni hake yavugaga yavugaga ati taba yaba batahaba aba barakomeje barafashe goma kandi ntago ari imikino baba barayifashe none se ko bacitinze bagafashwa n'u Burundi ku buryo barwana barangiza urokotse akajya kwambara imyenda y'u Burundi akinjira mu Burundi akayaza ari umusirikare w'u Burundi uvuga ikirundi akajya ku rugamba akarwana yabona umuriro umumereye nabi akirukira muri baraksi mu bigo bya yasi by'abarundi akagenda avuga ikirundi ku rugamba yarwanaga yambaye imyenda ya guverinema hari icyo byafashije uyu rero yavuze reality iyo bataza kuhaba tuba twarabonye ibintu biri kubyina insinzi goma ariko nanone kimwe cyo tugomba kwibuka hari amaraso baseguye kumenera igoma ari nayo tuba twarayabonye tujye dushimire yasetwe ku mpande zose kuko ari amaraso ni ababyeyi ni abavandimwe basore ni abavandimwe bacu ni mbese byose so ayo maraso nayo yase yarayarengeye aracyariho kandi na goma yase yayirinze ko nubwo itayirinze mu bwicanyi bukomeje gukorwa yarinze ko Mventura yifata ariko ntiyayirinze mu bwicanyi burakomeje gukorwa urakorwa na Wazarendo niba ari Wazarendo burakorwa na Wagina n'abandi bose bafatanije nabo na FRDC na FDR bakomeje mu bwicanyi burakomeje muri goma mbese abahohoterwa muri goma bo ntabwo bigeze babona agahenge iby'agahenge karabonetse ko kugira ngo FRDC biyirimo kandi kwica mu kivunge byarahagaze ntibyakozwe nkuko byari byateguwe ariko still abapfa bo barakomeza gupfa buhoro buhoro abapfa mu ibanga barakomeje yego hanyuma wenda dusa nk'abagera ku musozo hari umuntu umwe wanditse kuri iki kiganiro twakoze ejo avuga ati kuko twari turimo tuvuga ngo Mventura natwirwaneho badahari muri Congo byagenda gute aho twibazaga se koko ubundi hagaruka amahoro kuko bafatwa nk'imitwe ibangamiye ubutegetsi buriho hari abantu banditse avuga ati njyewe mbona ni igitegetsi cy'umuntu dushobora kukiganya avuga ati njye mbona Mventura natwirwaneho bashyize hamwe Kivu yabasha kugira amahoro ndasa n'ukosora kuri tayito y'icyo kiganiro twakoze ejo kubera ko twirwanaho ntabwo ari umutwe twirwanaho ni abanyamurenge bari kwirwanaho ntabwo ari umutwe wa gisirikare Mventura mu gihe hari abasirikare ariko nibo barwanaho ku bantu bo muri Kivu y'Amajyepfo nibo barwana ku banyamurenge nk'uko uyu munsi Kivu y'Amajyaruguru gice nk'uko Mventura ari organized nk'igisirikare twirwanaho si uko twirwanaho ni otodefense sibyo n'abanyamurenge bose ntabwo bose bari muri twirwano noze nta bandi bitwa ntuza bitwa nyine nanjye mvuye mu batari gufatanya n'abamayimayi kwica abanyamurenge erega meki tujye twemeranwa yuko mu banyamurenge hari abantu babyowe n'abamama b'abanyamurenge bakaba bo bafite ibanga ku mutima bakifatanya n'abandi bene wabo bakakomeza kumara abanyamurenge kuvukira mu rugo rw'umunyamurenge ntibikugira umunyamurenge ntabwo kurara mu kiraro bikugira inyana rero abanyamurenge bose aho bava bakagerage mbabona nka twirwaneho niyo mpamvu atari umutwe wa gisirikare kuko ntabwo ari umutwe w'organize urabuvuga ko atari umutwe wa gisirikare ute kandi bafite imbunda kuko muri Kongo zigurishwa ahubwo wavuga ngo bazibonye gute baraziguze niba atari umutwe wa gisirikare se niba atari umutwe wa gisirikare wushyira hehe kuko iyo mvugo ushaka kuzana uri gushaka kuyihindura ukundi niba atari umutwe wa gisirikare uraberekeza hehe ni abaturage muri rusange batemineye mbwe birwanaho birinda ubwicanyi mu bakorerwa
so umuntu bise umutwa gisirikara ahubwo abagira ngo ahubwo uvuga ngo vuga ngo twirwanaho sishyaka nkuko yumve ashinga bya birungo bya ari umva bosco vuga ati twirwanaho sishyaka nkuko yumve turi fite ishyaka kuko yumve turi fite ishyaka ikagira n'igisirikara nta nubwo ari umutwa gisirikara none ni umutwe wiki n'abaturage biri n'abaturage biri ntacyo reka tubifate gutyo hanyuma uwo akavuga ati biramutse bishyize hamwe abo mu majyepfo kuko ni twirwana ibayeho ibayo imurenge hanyuma no mu majyaruguru ngo kivuye yagira amahoro we yabivuze muri rusange kivuye yabasha gutunga igatunganirwa we ni kabibona zagira amahoro abatutsi bose bahigwa bose bahuje bose bahuje bagafatanya zagira amahoro ariko niba mubona ubundi ko gahunda yo gutsemba abatutsi aho bava bakagera yateguwe mwaba mwarabonye noneho ahantu bageze baba no muri sidi kivu ukuntu bari kubikora noneho bari gufata abana umwana w'imyaka itanu ine bakamujyana bakajya kumwica yego ubwo ababyeyi be niba badafite amafaranga ngo baze guhabwa umurambo w'uwo mwana baramwica akanabuzwa hari umwana w'umukobwa w'uruhinja imana irengera ubuzima bwe uko buri bajyanywe ari abana babiri bavukana umwe w'imyaka itanu undi w'imyaka ngira ngo ni imyaka cumi n'ibiri uribaza aba bana b'abakobwa ubuzima barimo ese ubu ni abarwanyi ko leta ijya ivuga ngo bararwana ngo na buriya mu bantu nanga n'uyu mugabo bita ngo niba ari ruti simwibutse izina sinjya nkunda kwiba n'imiziro burya njyewe ubundi njyewe ubwoko bwanjye buzira amafuti uwo mugabo rero nawe njya nkunda kumwibagirwa kuko sinjya nkunda kwibuka abanyamafuti niba ari ruremesha niba ari ruki ni umunyamurenge de provinsi aho ngaho mu minembwe wifata agashyigikira ko umwana w'imyaka itanu ari umwanzi w'igihugu ariko iyo nda y'uriya mugabo izamugeza ku kigo niyo waba uri cyagute ntiwarengera umwana koko w'uruhinja umwana agira isura umwana ko ari umuntu ujya kwica uriya mwana w'uruhinja ungana kuriya njyewe ntabwo mbona ukuntu namutandukanya na ba bandi barasaga inka umwana umuha forume akagukurikira akumva ko ari we mubyeyi ese twese twabayeho kuko twarezwe n'ababyeyi bacu ntabwo umuntu uguhaye forume ubuwo umwana umurinzi itotezwa ukamushyira aho ngaho yaba uwawe rwose ntabwo umwana agira umwana ameze nk'umwana ntagaye avuga ngo uyu ni umubyeyi umwana ni uwa bose ariko umuntu w'umubyeyi uri aho akabona umwana w'imyaka itanu bagiye baramutwaye niba bagiye kumwica niba bagiye kumukora iki simbizi hari n'ibyo ngenda ntinya kuvuga ku rurimi rwanjye ngo rudakomereka kuko ngenda umubyeyi ukamufata ukagenda ukajyana uwo mwana nawe uringirwa mubyeyi ukamara iminsi umwana atarebana na nyina atarebana n'ababyeyi ukazagera igihe wohereza amahiti nabwo uyigurishije hanyuma bosco dusoza kuko wenda turaza kugaruka ku ngingo dushobora kugaruka mu yandi makuru dushaka amakuru agezweho cyangwa se amakuru yabuze avugwa yaba ari ibyo twumva bishobora kuba by'imirwano yabaye cyangwa se itanabaye abantu baramenya apudeti reka rero nigeze kumva ku kibumba hari uwigeze kumbwira mu kibumba ngo imirwano irimo ariko ntabwo ndabona confirmationi ubanza ibaye ihari nanjye nabimenya kuko aho ndi byegeranye ntekereza ko iyo ntayo n'ahari wenda ubwo iri kure cyane n'amasasu wayumva nkurikije aho ngaho ntabanyumva rero sinzi niba hari icyo mwakongeraho yaba rabiniya wowe tugasoza ikiganiro cy'uyu munsi tukaza kureba uko biza gukurikira rabiniya abanza yongeraho ibyo by'abapasiteri ndongeraho nyuma urusengero tuzohora turugaburega turi bamwe n'ubundi biriya ntabwo tuzobaremera ngo ntacyo burya ku kintu mwariko muravuga yuko ngo twirwaneho na emuventura ngo hamwe boshyire hamwe ngo ntacyo hinduka
Oya, byabahindura byinshi, bahindura Kivu yose ikagira amahoro, Kivu y'amajyaruguru na Kivu y'amajyepfo. Ya, nico nagomba ndongereho gusa hanyuma nze kumbura umuntu agereza ngaho. Burya mu Gifaransa bavuga ngo l'union fait la force. Icyo ni kimwe. Kandi nimba muzi yuko bawazarendo nyatura FDR nde yande ndayande byose byaje bikikoraniriza muri wazarendo kugwanya M23 nuko babona ko bakwiye gushira hamwe kuko basangiye umugambi n'ibitekerezo. Nimba rero M23 ibona kwisangiye umugambi umwe n'ibitekerezo nantuze na twigwaneho ntashoboza ko bashira hamwe gukora inyofera force. Narijya ubahiga ari umwe n'icyo bariko babahiga babahora ari kimwe cye nibaza ko kuja hamwe ahubwo ari byo bagirira akamaro najye niko ndakibona. Murakoze. Yego, hanyuma B&M nawe usezera kuri icyo rero rabi navuze uretse ko nubwo umuntu akomeza kugenda ashaka guhunga icyo kintu ngo wenda aba bantu bari mu minembwe baboneho amahoro, kuko nk'uko nabivuze abasirikare bariyo ni afande Sematama na afande Makanika, abandi ni abaturage baorganizingwa nabo bakirwanaho, nibyo rwose bahuje byaba byiza bifatanije bafite uburyo bahura bafite cano ibahuza byaba byiza byakongerera imbaraga. Nkunda kugenda nescaping ako kantu kubera ko mba nanga ko aba bashagi bamaze abantu bakomeza kumva ko iyo twirwaneho nayo bakajya kwishyira mu majwi bakongera bakazamuka bakajya kurimbura abantu, ni bahanganye n'abasirikare muri Noro Kivu ariko batagiye kwica abaturage hari kuko bari ni abaturage bari kwirwanaho. Iyo tubazanye mu majwi usanga dusa n'ababakururiyeho, ariko nubwo twasa n'ababakururiyeho nabyo ntakigarukaho, kuko ejo bundi abarundi babahereza mushaki bagize ngo babaye abarwanyi, bageze kicanga bayibahaye bagira ngo babaye abarwanyi bahise bakatinga bashyira abanyamurenge ruguru mu misozi barabafungirana bati nta munyamurenge wemerewe kuva hano, nta ndege yemerewe kuhagera, ikibuga baragifunga, ntiwemerewe kugira aho uva ngo uze, nta muti uzongera kugera mu minembwe, kuko urabona ko mu banyamurenge bo bafite ukuntu biyoroganayizinze ku buryo babona nk'abageze hanze barabafasha kugura imiti n'ibyo kurya iyo kuri aba bari abafunze n'ubundi bari mu gifungo. Abanyamurenge bari mu gifungo ntiyagurisha inka kuko bazibonera ubuntu nta n'uwayigura, ntiyatarabuka ngo ajye ku isoko kuko icyo uretse kujya guhaha ibyo yakajyanye ku isoko baraza kubyiha, nta mpamvu yo kugira ngo babibatwarire. Ikindi anaragiye kandi ntiyagaruka bamwicira mu nzira. So ikintu rero iriya ndege yihaje babona byibura supply imiti n'ibyo kurya bivuye ahandi, kuko ibyo ngibyo leta irabizi, niyo mpamvu babonye bamaze gufata bafashe icanga na mushaki bumva ko bashoboye kuba dutsinze M23 nabaye bari kubakurikira n'abanyamurenge bahise babwira bati nta ndege icyemerewe kugwa hano. So babanze bicwe n'inzara, niba mwarabonye uko interahamwe zicaga Abatutsi, niba abahungiye muri kiliziya barabandaga bakicirwamo n'inzara yamara kubazunga bakaza bisanga bica bitambukira. Yego, nicyo rero bari bakoze, naho bamaze kubashyira muri iyo kantonema ariyo yayindi bahora basaba M23 kuyijyamo. Yego, babona M23 bayibeshyeho, bageze ngo baragenda basanga umuganda byita ngo ni kurwaze, bakubise basanga ni kurutare, barongera barayiroganizinga bati umenya hanyereraga, barongera barayiroganizinga baragaruka bati hanyereraga, barongera byabaye iminsi itanu ikurikirana, umuti barawuba mwisha yeye. Umukobwa umwe w'ikiragi yari umukobwa mwiza ku gasantire, hanyuma ngo abantu bose bakamuhigira, umuganga amubonye ati uyu mukobwa rwose ntabwo ancika, aje kwivuza ahita ababwira ati rero kuva uyu munsi imiti twamenye ko mujya muyigeza mu rugo ntimuyimwe mukayijugunya, ati murajya muva hano mu nzu mu biro bya muganga munyoye umuti.
umukobwa uraswa atazi kuvuga yinjiye umuganga abamukubise jido ruri hasi ruri hejuru ruri hasi ruri hejuru abandi bakumva barwana umuganga aturawunywa ye aturawunywa hari umunywesha da umukobwa asohoka acira yakira ati none se umuti ntubururura ati umuti hari umuti uryohera nabariya rero yamunywesheje umuti nyamukize cyangwa n'ibindi bindi nyine urumva yahitamo umwesha uwo umukobwa ataje ashaka aba nabo rero uwo bagiye bashaka muri muventuruwasi uwo babahaye barawubaha ruri hasi ruri hejuru barawunywaye barawunywa umuti urangura abasharirira ubashaririye bati ya ndege igaruke nta kibazo mu minembwe ni tugiye gufungura furo ebyiri reka twe kwiteza aba bantu bombi ntitwabakira ariko bitewe n'iki nuko bawubanywishije nka wa mukobwa nuko cya kiragi cyawunyoye nabo bari bamaze kuwunywa barabukabataya reka dusoze uwayavuga ntiyayamara ibitekerezo byawe ntibabyumve ku dutekerezo twawe ni hatari nkuko nkabona ngo yajyanye gutembereza umwana baratembera agenda barushye bageze mu nzira bareba umwana avuga ati se mwana wanjye ngukorere iki ngo utegere igare cyangwa ugure umuneke umwana areba ati nibangurira nibantegere igare kandi ashonje nibantegere igare sindi buryo umuneke n'iryo umuneke nabwo ntago ndibujye ku igare arangira ati umwana agiye kumuzubira amubwira ati ndarya umuneke nicaye ku igare yamubwira ati wungurire wo muri so reka rero mbashimire we na rabini nawe mugende murya umuneke mwicaye ku igare rwose muhahe muronke emuventura n'iryo umuneke yicaye ku igare izabona ibiganiro kuko niyo iri muri konti izabona ibiganiro ino muri goma se nicyo ushatse kuvuga reka mbasezere mwakoze cyane rabini sawa bosco nawe murakoze namwe mugire ibihe byiza imana ibarinde nawe ya uwo rero yari Mr. Rabini ndetse na B&M Bosco namwe reka mbashimiye mwakurikiye ikiganiro cy'amakuru agezweho ikiganiro cyagarukaga ku ijambo ry'umukuru w'igihugu cya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo kugaruka ku makuru ahari tuza kureba ku byitezwe no ku ijambo ry'umugaba wungirije w'ingabo za EAC ibyo niyo twabashije kuganiraho nshimira abo bagikurikiye ariko mubwira ngo ushobora gutera inkunga bwiza TV na bwiza.com ubinyujije kuri nimero itambuka hasi niba ukunda Bwiza TV uruhare n'urwawe n'umwanya wawe kugira ngo Bwiza itere imbere nawe bigeze mu ruhare kuguha amakuru ni kimwe ariko nawe kugira uruhare rwawe ni ikindi hari nimero itambuka hasi mushobora gufasha Bwiza mubinyujije kuri iyo nimero rwose namwe umusanzu n'uwanyu kugira ngo tubashe gukora igihe ku gihe bamwe bajya bifuza ko bakeneye ko dukora mu rundi rurimi ibyo byose ni ubushobozi dukeneye abifuza ko tubaha amakuru arenze aya ngaya isaha ku isaha umwanya n'ubanyo mushobora kudufasha mushobora gufasha Bwiza TV na bwiza.com muhereye kuri iyo nimero mukomeze kugira byiza rero kuri subscribe kuri comment kuri na like kuri share aho uri hose kandi ugwe neza imana igumye kubarinda murakoze naho ubutaha